Ati ni pa uyu mwari mwiza
apaji zero. Bakiza cyo tugomba tukagira tubasanga tubavuna cyangwa tubavunishe ibyo munsi ubuno busitani twategereje. Fata mu mateka y'ibyo. Mane mu mutima dushobore mu byari. Ubu musore bituza bitegereje kuza bigenda. Mugiye no muri musitani. Nakoze cyane baje zero bakabanga na sebo waza abaye imana ibaha umugisha bati ohe bati imana ibaha umugisha uwo ni nyirasenge bati hobe ndagushimiye wa mwana we ubukwe muryango ariko ndagushimiye ko ntwaye umwana nakundaga natumaga natumika ati imana ibaha umugisha ati shyikirira izo ni impano twabageneye mwarakoze ba nyirasenge wawe ni agakomeye reka tubakomere amashyi tubashimira ngo babyemeze kera mu mwaka ntibuka neza ariko kera ngasubira inyuma nkareba byafata umwanya munini ariko n'abantu bagiye ku itabaro umwe aza kuza kugaruka hanyuma aje ibyara iwe ndabyara n'ahandi bati tubashimire tubakomere amashyi bagana mu byimbo n'ibyicaro bakomerezeho gahunda bati bati tumuhaye ikaze bari bahumvise tukiri aho reka nsaba gukora umugeni bagari mu byimbo uzamuke mugane hariya ku ntebe y'imvura maze bavune amavunane abafite impano muragaho urukundo munyemere mugane mu cyicaro hanyuma dukomerezeho twakire umwuka n'umugeni by'umwihariko mugihagaze nsaba umukuru w'umugeni bo barahagarara hanyuma parire marine ahabwa site Thank you.